comédie internationale kandi nta rugo ndarenga mu dugudu wacu nkurikirana celebrity case hamwe na MN New Face kuri Precision TV kora subscribe nurangiza ukore share na like domis umushakamba Maurice nitwa Sophie Nzayisenga nitwa Rwanda Mizaena nkurikirana ikiganiro kuri Precision TV ikiganiro celebrity case hamwe na MN Izo amakuru y'imisi ebana ni sawa kabisa biragenda nuko rero abakurikiye Precision TV watangira ubibwira nyine uvuga izo kuburyo umuntu wese agusobanukirwa akamenya izo se ni muntu ki yego bya production ibihagaze ite nyine tumenye izo ni muntu ki muri imisi kugeza ubu ni izo producer ubungubu nkaba narahinduye studio ndagukorera muri Country Records. So Country Records iherereye Nyamirambo nkaba ari bo ndi gukorana nabo. So bivuze ngo umuntu wese wakifuza gukorana na Izo yaza yangana nyine ndi gukorera Nyamirambo. So tukaba tubafite ibikorwa bishyashya ibintu birenze nyine. Ya Country Records ni studio imaze igihe gitoya yatangiye ryari? Country ni studio nshyashya. Ni studio nshyashya ubungo turi ku brandinga. So hariho ikintu cya promotion, hariho ikintu cya promotion, hari competition turi gutegura zizatangira mu mpera z'uyu mwaka. N'ikindi nabwira abantu nyine batugana vuba kuko nyine hariho promotion, navuga ko nyine ubungubu indirimbo turi kuyikorera ku biciro byo hasi. Yego, indirimbo ubungu bihagaze gute mu buryo buri tipiki uvuze amafaranga ati muri Country Record indirimbo ihagaze aya nayo? Muri Country ubungu indirimbo ihagaze ibihumbi 100 by'amanyarwanda. Yego, ibihumbi 100 by'amanyarwanda. So rero ni ukuvuga ko nyuma y'iki gihe indirimbo izaba yuri. Yego, Izo twamenyere cyane akunaro twakumenye cyane ejo bundi ku ndirimbo ya Urban Boyz yatumye unamenyekana. Se nawe ni kubyemera ko Fumbata yatumye usa naho umenyekanye cyane? So nyine nakoze indirimbo, ndabyemera ko ari indirimbo nziza. Ni indirimbo twese yadukoreye akazi muri make, kuko nyine ubundi cya mbere cyo iyo umuhanzi aje angana amukoreye indirimbo nziza, ni njyewe uburyo njyewe nyine wamukoreye ikintu kinini kurenza uko bavuga ngo njye bankoreye ikintu kinini. Kuko yaje amukoreye ya ndirimbo abaturage bakakira neza, aba ari amahirwe menshi kuri nanjye, kandi nkaba mbigiramo andi mahirwe. So rero na nyuma Mfumbata hasohotse izindi indirimbo nyinshi nziza, ndetse kandi hari n'abadiaspora benshi nagiye nkorana nabo, abenshi nyine baranze abo twagiye dukorana, ariko navuga ko n'abandi badiaspora nakifuza gukorana nabo. Kugeza ubu Izo izindi ndirimbo amaze gukora akavuga ati kabisa ahaho maze umuti, kaba indirimbo ari nziza pe ku buryo nawe ubyumva. Se navuga biba bigoye kuvuga ngo iyi niyo ndirimbo nziza, kuko n'ubundi nayo ubayikoze utavuze ngo nyine utatari ibintu uri guhatiriza cyane. So nyine kuvuga indirimbo ngiye indirimbo zose nkora aba ari nziza, kereka akenshi bituruka ku muhanzi. Niyo muhanzi dukoranye indirimbo twayikorana ikaza itari kuri standard yasaba, wenda igihe biterwa n'umuririmbyi akenshi. Kuko ngiye kuvuga indirimbo akenshi niyo ngiye gukorana n'umuntu beat, nicyo kintu cya mbere mu mwanya kabisa.
Nwe muhanzi wowe maze gukorana bose mwakoranye akavuga ati wow has an amazing talent kabisa uyu muhanzi ntaka muhoye cyane cyane bacari na nina Urban Boys so bari abo sinano twagiye dukorana bakamwumvika kabisa nyine ni abantu bari talented ni abantu nyine mukorana bakaguha andi modo so nyine urumva ndetse n'abandi bana benshi batanazwi abana bafite talent abana abenshi bo hanze ndetse baba diaspora benshi twagiye dukorana kandi usanga abana nk'ango bataba baramenyekana usanga nyine n'abantu bafite talent kabisa nyine ukabona hari ikintu kibura kugira ngo nabo ku wenda umuntu uri hanze akavuga ati nimba nkora indirimbo na Izo izakinwa gute nk'Urban Boys izakinwa gute n'iyacari nanize abantu nk'abo nyine ku buryo nawe akora indirimbo kabisa ukavuga ati indirimbo nka kuri aba Medi bakorora bibona ba Medi barakora ariko indirimbo zabo mu Rwanda ziba ziri hit so icyo mba numva ngiye nabwira abahanzi bo hanze so bakora cyane bakiyunga ku ba producer bo mu Rwanda ewana tugakorana kuko nabo ndabizi neza ko nyuma y'igihe gitoya nabo indirimbo zabo zazajya zikinwa kureba kuko abenshi bakunda kubimbaza nyine ukabona ni ikintu kibagora. Izo yatangiye production afite imyaka ingahe? Imyaka nari mfite gutya muri 12 gutyo n'3 ubwo hari cyane yazo ubwo ubu ngubu nyine nawe tubara ngo mfite imyaka 25 maze igihe kinini mu muziki birumvikana ufite na experience nini cyane bigiye guhita bituma mubaza ku kintu kibaza iminsi turi kwibazaho ndetse twagizeho ikibazo gikomeye cyane ibintu biri kugaruka mu muziki wa Rwanda byari bimaze gusa nk'ibicika byo gukora sinzi nawe niba ubyita gushishura ariko twe niyo tari metodiya biriya bitavugaho iki ku bijyanye no gushishura indirimbo z'abandi bahanzi Izo gushishura buriya nta muntu udashishura kuko n'abandi bahanzi bose bo haba bo hanze babaye iyo buri wese agiye gukora indirimbo hari uba wifuza ko abanza nyine akaba yafata nk'indirimbo y'umuhanzi runaka akavuga ati iyi ndirimbo reka wenda byibuze mfata ino groove yayo noneho then nyuma agacurangamo ibindi ariko ubundi mu bahanzi bose nta muhanzi udashishura bitewe n'umuntu aba yireferaho kuko n'abari abahanzi bo muri Amerika n'aba bafite abandi bantu bireferaho bo muri Afurika ariko gushishura n'ubundi ntabwo ari umuntu wese ntabwo ari abantu bose bapfa kubikora kuko gushishura bifite ubuhanga cyane kurenza uko navuga ati gutangira indirimbo gutyo nta kintu uri kwirefera bivuze ngo Izo ashyigikiye abantu bashishura ntabwo ari ugushishura ngewe ntabwo ariko mbyita kuko icyakuzuza umuntu ushishura ni wa muntu ufata nka biti y'undi muntu agaterekamo akaririmbiramo ukumva n'amagambo nibyo biri muri melodi zimwe icyo gihe uwo ngo waba yashishuye ariko ngewe uburyo ngewe najya nemera ko nshishura ni uko ngewe nzi ko akenshi uramutse ufashe igikorwa cy'undi muhanzi runaka ukavuga ati kanyiheraho gutyo ariko ntibize ntibigire nawe bihore kuko nabo barabikora akenshi usanga ukumva Davido nyine yakoze cyangwa Diamond bakoze beat zijya kumera kimwe ariko ntabwo ziba ziri ntabwo amakodi z'abaranga sasa Izo uravuga iki basi ku ndirimbo ya Dream Boyz n'iya Soshomora bimaze igihe biri kwibazwaho n'abantu batari bake ko zishobora kuba hari imvo n'imvano zifite ku ndirimbo zo hanze indirimbo yamurangiye ko nayumvishije nta gushishura ntabwo nyine kandi amagambo ku isi ntabwo ariko kuba wenda muri ashaka kuririmba amagambo amwe nayo wenda uriya mudada yaririmbye ntabwo bivuze ngo yarashishuye ariko burya gushishura abantu bamenye gushishura ni ugufata beat isa n'iyo ya ndirimbo wenda y'umuhanzi runaka ugafata amagambo melody nyine melody ukumva ni bimwe icyo ngicyo nicyo gushishura
nicyo navuga ko ariko nkira ndirimba murayo nago navuga ngo arashishye guse ndawende ya Dream Boys kuko Dream Boys wenda ushaka kuvuga ngo bafashe beats zijya kumera ama chords amwe ariko melody na grandirimba nayumvishije neza nda ngumvuga ati numvishe ko melody ari imwe niri ariko melody bibaye ari bimwe ngo barashishye ariko melody mu gihe atari bimwe nago bashishye Aizo no bwe butumwa waho producer bagenze bawe ndetse nabandi bana bifuza kwinjira mu production ese ni ibintu byoroshye se ni ibintu bigoye umuntu atapfa kugeraho ni gute wagira inama abantu bashaka kwinjira muri uno mwuga cyangwa se na producer bagenze bawe mu musangiye umwuga ndetse n'abahanzi ari nabo mukorera niye nama wasoza ubagira aya abantu bashaka gutangira production so turanabyigisha wakifuza kwiga yatugana ikindi nama nagira abahanzi nibakunde ibikorwa abahanzi nyarwanda ubwo nibo mbwira nibakunde ibikorwa by'iwabo babe proud y'indirimbo z'iwabo kuko nibyo bizatuma music nyarwanda izamuka Niki wasaba abafana b'umuziki muri rusange ndetse n'abafana bawe by'umwihariko abafana b'umuziki nyarwanda bo ni nk'ibisanzwe no gusupportinga music y'u Rwanda kandi bo so batangiye no kubikunda ariko nyine bazabikundishwa n'abahanzi ubwabo kuko abanze akenshi usanga bamwe bagenda babyica ugasanga umuhanzi akoze indirimbo agiye ayikoreye hanze iki kandi mu Rwanda dufite aba producer aba ba video n'aba audio so bivuze ko abanze nyarwanda bagomba kubanza bagakunda ibikorwa by'iwabo and then nyine abafana bo nk'ibisanzwe n'ubundi bazakomeza abafana umuziki wabo Aizo hari kintu tatubwiye no produce no pro studio ngo niyo muhanzi Nduwimana Jean Paul icyo kintu nicyo so nago mbizi neza Nago ukonje nsinye contract nasinye contract na company ya Country Records. Eh nago nasinye n'umuntu. Okay. Yego. Ariko byibuza ari umwe mu bageze management ya Country Records. Yeah, yeah. Okay. Aizo wakoze cyane ku mwanya Precision TV. Namwe mwakoze cyane ku nsoro. Yego. Mugire ibihe byiza Aizo. Sawa namwe. Wakwifuza kugukira ku mbuga nkoranyambaga zose urazikoresha. So nkoresha Instagram na Facebook. So kuri Instagram ni Aizo Pro na Facebook ni Aizo Pro. Yego. Aizo mwakoze. Namwe. Thank you.